Shuti mukundwa ukurikiye umurongo w'ibyiringiro ndagusuhuje. Ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Nguhaye ikaze mu kiganiro ibyiringiro by'umugisha. Ubushize twabonye insanganyamatsiko yavugaga ngo uko Mose yarokotse genocide yakorewe Abaheburayo. Mbere yaho ariko twari twasubitse indi nsanganyamatsiko yavugaga ngo ibyago by'imperuka bitera umugabane wa mbere. Muri biriya byago twabonye uburyo marayika ngo azasuka urwabya rwe mu isi, maze abantu bose bafite ikimenyetso ngo cyaya nyamaswa bakaramye igishushanyo cyayo bafatwe n'ibisebe bikomeye bibi. Ndagira ngo nkwibutse ko inyamaswa ivugwa hariya ari ubutegetsi bw'ubupapa, naho igishushanyo cy'inyamaswa akaba ari amatorero ya giprotestanti yayobye azifatanya n'ubutegetsi bw'ubupapa. Naho ikimenyetso cy'inyamaswa kivugwa hariya akaba ari umunsi w'icyumweru uzahatirwa abatuye isi kugira ngo bajye bawuruhuka uba umunsi wo gusengerwaho. Ndagira ngo kandi nkwibutse yuko biriya byago birindwi bizatangira gusukwa ubwo Mwuka Wera azaba yakuwe mu bantu. Ni ukuvuga ko n'imbabazi z'Imana ku bantu zizaba zarangiye, hazaba hasigaye igihe gito kugira ngo Kristo agaruke. Ni ukuvuga ko ibyago birindwi bizasukwa hagati y'irangira ry'imbabazi na mbere y'uko Kristo agaruka. Uyu munsi rero tugiye gukomeza tureba icyago cya kabiri ndetse n'icya gatatu uko bizagenda nabyo biza. Uwo muri kumwe mu kiganiro ni Eric Ruhangara. Mbere y'uko twinjira mu cyigisho, reka ngusabe kugira ngo tubanze twifatanye muri iri sengesho. Mana ikomeye ishobora byose, izina ryawe ryubahwe. Reka tugushime kudukunda bihebuje kandi kutwitaho. Reka tugushimire yuko washatse ko tumenya ibizaba ku isi tukabimenya hakiri kare. Turagusaba muri aka kanya ubwo tugiye kwiga amagambo y'ubu buhanuzi kugira ngo uduhe gusobanukirwa kandi uduhe kwitegura kugira ngo tutazatungurwa na biriya byago kandi ntibizatugireho ingaruka. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Ndakumenyesha ko ikiganiro cyacu ari ibyiringiro by'umugisha, naho isanganyamatsiko yacu uyu munsi ikabivuga ngo ibyago by'imperuka bitera umugabane wa kabiri. Uyu munsi turasoma duhereye ku murongo wa gatatu w'igitabo cy'ibyahishuwe igice cya 16. Twumve uko havuga. Reka dusome, tubanze dusome tugeze ku murongo wa karindwi twumve. Uwa kabiri asuka urwabya rwe mu nyanja ihinduka maraso nk'ay'intumbi. Ikintu cyose cyo mu nyanja gifite ubugingo kirapfa. Uwa gatatu asuka urwabya rwe mu nzuzi n'imigezi n'amasoko nabyo bihinduka maraso. Numva marayika w'amazi avuga ati, wawera we, uriho kandi wahozeho kandi uzahoraho, uri umukiranutsi kuko uku ari ko wabitegetse. Bavushije amaraso y'abera n'ay'abahanuzi, nabo bahaye amaraso ngo abe ari yo banywa. Nibyo bibakwiriye. Numva igicaniro kivuga kiti, ye mwami Imana ishobora byose, amateka yawe n'ay'ukuri no gukiranuka. Reka tube duhagaze. Mbese ibi bishatse kuvuga iki? Yohana umuhishuzi arandika ati, uwa kabiri asuka urwabya rwe mu nyanja. Ndagira ngo nkwibutse yuko yari arimo abyerekwa nk'umuntu uri kureba filime cyangwa se areba televiziyo. Ku cyago cya gatatu, inzuzi, imigezi n'amasoko nibyo bizibasirwa nk'uko tubisoma ku murongo wa kane. Ubusanzwe inyanja ikoreshwa mbere na mbere nk'inzira ngari mu bwikorezi mpuzamahanga bw'ibicuruzwa, cyangwa se ikoreshwa nanone mu ngendo z'abantu bava mu gihugu kimwe bagana mu kindi. Igihugu kidakora ku nyanja gisa naho mu by'ukuri kiba kiri mu bibazo. Mu gusuka urwabya rw'icyago cya kabiri mu nyanja rero bikagira ingaruka ku ngendo n'ubucuruzi mpuzamahanga, kiriya cyago kizaba kigamije kwerekana mu buryo bw'ikimenyetso ko Imana itazaba yishimiye umugambi wa Satani wo guhuriza hamwe amahanga yose yo mu isi cyangwa se ibihugu byose byo mu isi munsi y'ubutegetsi cyangwa se munsi y'ubugenzuzi bwe. Icyago cya kabiri rero
hamwe n'icya gatatu bifitanye isano. Kimwe ngo kizitura mu nyanja, hanyuma ikindi kiture mu nzuzi n'imigezi n'amasoko y'amazi, yose ngo bihinduka amaraso. Tekereza nawe uko bizaba bimeze aho imigezi yose n'ibiyaga byose uzi bizaba byabaye amaraso. Ni ukuvuga ngo n'amazi yo muri za robine cyangwa se amazi abantu bakoresha mu ngo azaba yahindutse amaraso. Kuvuga ko bizahinduka amaraso ntabwo bivuze ko azaba ari amaraso nk'ayo dusanzwe tuzi, ahubwo bizaba ari amaraso mu buryo asukika cyangwa se mu buryo avura mu mpumuro no mu ibara. Ariko ntabwo bivuze ko bizaba mu by'ukuri ibizaba biremye ari ya maraso cyangwa se ibizaba biyagize ari nk'ibigize amaraso asanzwe. Ntabwo bivuze ko uturemangingo nk'utugize amaraso asanzwe tumenyereye ariko tuzaba turi no muri ariya mazi. Ariya maraso yo mu nzuzi rero no mu nyanja ngo azaba ameze nk'ay'intumbi, niko Bibiliya ivuga. Ni ukuvuga ko azaba ari amaraso yavuze, yabaye ikivuge nk'ay'umuntu wapfuye cyangwa se umuntu wakomeretse kuko aravura iyo amaze akanya. Amaraso ameze kuriya rero atuma ibinyabuzima byose biba mu mazi bipfa. Nta kuntu ibinyabuzima byaba mu mazi yabaye ikivuge cyangwa se reka no gukoresha iryo jambo. Amaraso yavuze yegeranye, ntabwo byashoboka ko amafi n'ibindi binyabuzima byo mu mazi byabasha kubaho. Tujya twumva amakuru avuga ko ngo amafi yo muri iki kiyaga iki n'iki ngo yapfuye cyangwa se mu mugezi runaka yagize ibibazo. Tujya tubyumva cyane cyane hambere aha twarabyumvise, ndetse twabonye amashusho y'ukuntu amafi yigeze gupfa ari menshi mu mugezi wa Mukungwa mu majyaruguru, maze aririmba hejuru y'amazi. Tujya twumva kandi amakuru y'ukuntu amafi yo mu kiyaga cya Muhazi ajya apfa ku bwinshi igihe runaka. Ndagira ngo nkubwire rero ko kiriya cyago cy'amaraso cyo kizaba gifite ubukana bwinshi cyane ku binyabuzima byo mu mazi kurenza ubwo tujya tubona mu biyaga no mu migezi y'inaha ngaha iwacu. Bizaba bikabije cyane. Umurongo wa kane, mu kuvuga ko uwa gatatu ngo azasuka urwabya rwe mu nzuzi n'imigezi n'amasoko, ni uko ku gihe cya kera ubwo Bibiliya yandikwaga, imigezi n'amasoko byari ibintu bikenerwa cyane, byari ibintu nkenerwa by'ibanze mu buzima bwa buri munsi, mu kubona amazi yo kunywa, ayo kwiyuhagira ndetse no kuhira imyaka. Bitandukanye rero mu by'ukuri na kiriya cyago cya kabiri, aho kizitura mu nyanja maze kigahagarika ingendo zihuza ibihugu n'ibindi, ndetse kigahagarika n'ubucuruzi ku buryo nta muntu uzaba kibasha gutumiza ibicuruzwa hanze mu mahanga, ndetse n'ibyambu bikazaba byarahagaze gukora, ibyambu bizaba byarafunze. Ingaruka za kiriya cyago rero cya gatatu zo zizahita zigaragara ako kanya, kandi zizaba mbi cyane kurushaho. Bizaba bijya kumera nk'icyago cya mbere cyateye Abanyegiputa ku gihe cya Mose n'Abisiraheli, nk'uko tubisoma mu gitabo cyo Kuva mu gice cya 7 umurongo wa 17 n'uwa 19. Ariko biriya byago by'imperuka byo bizaba birenze. Ariko kandi dukwiriye kumenya ko biriya byago icya kabiri n'icya gatatu byo mu by'imperuka kimwe n'icya mbere ntabwo bizakwira ku isi yose, kuko bibaye bityo nta kiremwa gifite ubuzima cyakongera kubaho ku isi, nta cyarokoka. Aha niho amasezerano y'Imana azabera ingenzi ngo abakene n'abatindi bashaka amazi bakayabura, ururimi rwabo rukaga umwuma. Jyeweho Uwiteka nzabasubiza, yeho Imana ya Isiraheli sinzabahana. Nzazibura imigezi mu mpinga z'imisozi n'amasoko mu bikombe hagati. Ubutayu nzabuhindura ibidendezi by'amazi, n'igihugu cyanyu nzagihindura amasoko
aya magambo yanditse mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya mu gice cya 41 murongo wa 17 na 18. Andi masezerano aravuga ngo uwo ni uzatura aharengeye yikingire igihome cyo ku rutare, azahabwa ibyo kurya bimutunga n'amazi yo kunywa ntazayabura. Uwo ni Yesaya ubivuga nanone mu gice cya 33 umurongo wa 16. Aya ni amasezerano rero ku bakiranutse. Ese kuki abanyabibi bo amazi yabo azaba maraso, mu gihe abakiranutsi bo bazaba bafite amazi meza yo kunywa? Umurongo wa 6 w'Ibyagisho 16 urasubiza, ni ukubera ko bavushije amaraso, cyangwa se bazaba bavushije amaraso yabera n'ay'abahanuzi, ngo nawe bahaye amaraso ngo abe ariyo banywa, ngo nibyo bibakwiriye. Ariya maraso avugwa hariya nta gushidikanya arimo n'amaraso yabera bazaba bakiriho muri kiriya gihe cy'ibyago, bazaba bakatiwe urubanza rwo kwicwa bahowe Imana. Mu gukatira abantu b'Imana igihano cy'urupfu, abanyabibi bazaba mu by'ukuri ari nk'aho bagiweho n'icyaha cyo kumena amaraso yabo, kabone n'ubwo bazaba batari bayamena, kubera ko bazaba babigambiriye. Imbere y'Imana bazafatwa mu by'ukuri nk'abamaze kuyamena. Burya icyaha ntabwo ari icyashyizwe mu bikorwa gusa, ahubwo n'icyashyizwe mu bitekerezo gifatwa nk'icyamaze gukorwa, kuko icyaha gitangirira mu mutima, niho kibera. Reka nguhe urugero. Igihe umuntu agambiriye kwica undi, burya yamaze kubikora, kabone n'ubwo yaba ataramubona ngo abishyire mu bikorwa, kabone n'ubwo yaba yabyifuje gusa ngo aragapfa, mu by'ukuri imbere y'Imana aba yamaze kumwica byarangiye, cyangwa se igihe yashatse kumwica undi akamucika, imbere y'Imana afatwa nk'umwicanyi. Nyamara igihe wishe umuntu utabishakaga, urugero yenda ukabutwaye imodoka ukagonga umuntu agapfa, imbere y'Imana nta cyaha ubukoze, kabone n'ubwo imbere y'amategeko ya leta ushobora gufatwa nk'umunyacyaha ndetse ukabihanirwa. Igihe umuntu arebye ikindi gitsina akamwifuza, urwo ni urundi rugero, burya aba yamaze gukora icyaha cy'ubusambanyi, kabone n'ubwo yaba atigeze aryamana nawe cyangwa se batanaziranye yewe. Niyo mpamvu rero abantu bagirwa inama mu by'ukuri kujya birinda gukora ibyashotora abo badahuje igitsina, nko kwambara imyambaro ishobora gukurura ibitekerezo bikaba byaganisha ku irari, kuko buri wese ni umurinzi wa mwene se, ni umurinzi wa mugenzi we. Kuko hari umuntu ushobora gucumura gusa mu bitekerezo ari uko arebye gusa imbere y'Imana, agafatwa nk'umunyacyaha, ariko kandi n'umuwagize uruhare mu kumugusha abigambiriye nawe imbere y'Imana afatwa nk'umunyacyaha. Umuntu rero agomba kurinda mugenzi we gucumura. Nyamara uwafashwe ku ngufu agasambanywa ku gahato, imbere y'Imana nta cyaha aba yakoze, kabone n'ubwo mu by'ukuri aba yaryamanye n'uwamumfashe ku ngufu. Kubera rero ko kuvusha amaraso yabera n'ay'abahanuzi Imana itigeze ibyibagirwa, igomba kubihanira byanze bikunze, abanyabibi nabo Imana izabaha amaraso ngo abe ariyo banywa, ngo nibyo bibakwiriye. Ni ukuvuga ko kiriya cyago gifatwa ko mu by'ukuri kizaba ari igikorwa giturutse ku Mana niyo izaba icyohereje. Kuvuga ko guhabwa amaraso ari byo bizaba bibakwiriye, ni ukuvuga ko kiriya gihano kizaba kijyanye neza neza na kiriya cyaha cyo kumena amaraso yabera. Inkozi z'ibibi zizaba zikwiriye kiriya gihano zizaba zihawe. Umurongo wa 7, Yohana ati, numva igicaniro kivuga kiti, ye Mwami Imana ishobora byose, amateka yawe n'ay'ukuri no gukiranuka. Igicaniro kivugwa hariya ni igicaniro cy'imibavu, kuko nta hantu na hamwe muri Bibiliya havuga ko mu ijuru haba igicaniro cy'ibitambo byoswa nk'uko byari bimeze mu rugo rw'ubuturo bwera
bwo muri Isiraheli ya kera. Igicaniro cy'imibavu cyo cyabaga mu cyumba cyahera ubuturo bwera, kikaba cyari cyegereye umwenda ukingiriza ahera cyane haburiya buturo bwo muri Isiraheli. Ntabwo kandi kirya gicaniro cy'imibavu cyo mu ijuru ari cy'ubwacyo cyavuze ari amagambo ngo amateka yawe nay'ukuri no gukiranuka, ahubwo ni marayika wari urimo agikoreraho umurimo cyangwa se wari ugihagaze iruhande. Uriya mu marayika rero yahamije ko mu gusuka ruriya rubanza cyangwa se biriya bihano biteye ubwoba ku bantu banze imbabazi z'Imana, Imana izaba igaragaje ko ari nyakuri kuko ikurikiza ijambo ryayo yavuze ikarisohoza, izaba ishyize mu bikorwa ibyo yasezeranye gukorera umuntu uramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Yasezeranye ko uwo nguwo azanywa ku nzoga ariyo mujinya w'Imana yiteguwe idafunguwemo amazi ngo mu gacuma k'umujinya wayo. Iri sezerano riboneka mu gitabo cy'ibyahishuwe mu gice cya 14 umurongo wa 9 kugeza wa 11. Imana rero irakiranuka kandi ni nyakuri kuko ubutabera bwayo busaba ko hatangwa igihano gikwiriye ku bantu bose barwanyije ijuru. Reka dukomeze. Ubu noneho tugeze ku murongo wa 8. Reka twumve uko nawe utubwira. Umurongo wa 8 uravuga ngo nuko marayika wa 4 asuka urwabya rwe mu zuba rihabwa kokesha abantu umuriro. Hanyuma wa 9 ukavuga ngo abantu botswa n'icyokere cyinshi batuka izina ry'Imana ishobora kubateza ibyo byago ntibihana ngo bayihimbaze. Murongo wa 8 uravuga ngo marayika wa 4 asuka urwabya rwe mu zuba. Dukurikije ikigereki cyangwa se ingeri y'ikigereki ya Bibiliya y'ikigereki, kandi nkwibutse yuko ikigereki ari rwo rurimi rwanditswemo isezerano rishya rya Bibiliya, ni ururimi rw'umwimerere. Niki gitabo cy'ibyahishuwe akaba ari rwo rurimi cyanditswemo. Ibyago bitatu bibanza bizasukwa mu isi mu nyanja hamwe no ku masoko y'amazi n'imigezi, kandi bizasukwa bikurikiranye gutyo. Naho ibyago bitatu bikurikiraho bizasukwa mu zuba ku ntebe y'ubwami y'inyamaswa no mu ruzi Ufurati, nabyo bikurikiranye bityo. Hanyuma icyago cya 7 cyo kizasukwa mu kirere. Ibi rero bikaba bitandukanye na biriya byago bibanza. Twasomye ngo izuba rihabwa kokesha abantu umuriro cyangwa se rihabwa gutwikisha abantu umuriro. Ubusanzwe izuba rishyushya abantu rikabasusurutsa rikagira uruhare mu gukura kw'ibihingwa, rigira uruhare mu mihindagurikire y'ikirere hamwe n'ibindi bikorwa bibera mu byaremwe byangombwa mu gutuma ubuzima bukomeza kubaho mu isi. Noneho rero kuri kiriya cyago izuba rizoherezwa rifite ubukana bwinshi n'ubushyuhe bwinshi ndetse n'ingufu. Izo ngufu zikaba zizaba zigamije kubabaza abantu no kurimbura ubuzima. Nubwo nta gushidikanya abantu bazababazwa bivuye kuri kiriya cyokere cyinshi, ingaruka zacyo mbi rero cyane rero nta gushidikanya zizaba ari zo mbi kurenza ibihe by'amapfa n'inzara byigeze bibaho ku isi kuva yaremwa. Ariko kiriya cyago kizaba giherekejwe n'inzara y'ijambo ry'Imana. Nubwo ubusanzwe ubushyuhe cyangwa se izuba ryinshi rikurikirwa n'amapfa cyangwa se n'inzara yo gusonzera ibyo kurya, icyago cy'izuba kivugwa hariya kizakurikirana no gusonzera ijambo ry'Imana n'inzara y'ijambo ry'Imana. Ntabwo iriya nzara ariko izaba itewe n'umubabaro wo gushaka Imana
cyangwa se n'ubushake bwo gushaka Imana, ahubwo azaba ari umubabaro wo gushaka isi. Umugambi wayo uzaba ari uwo gushakisha uburyo bwo gucika akaga kazaba katewe na biriya byago. Ntabwo bizaba bigamije mu by'ukuri kwiyunga n'Imana by'ukuri. Muri icyo gihe Satani azakora ibishoboka byose yumvishe abaturage b'isi ko atari abanyabyaha, ahubwo ko mu by'ukuri bakoze amakosa yo kwihanganira ubwoko bw'Imana bwatoranijwe. Aya magambo tuyakesha umwanditsi witwa Ellen G. White mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye ku ipaji ya 628. Umurongo wa 9 uravuga ngo batuka izina ry'Imana ishobora kubateza ibyo byago. Gutuka Imana kuvugwa hano ni ukuyivuga mu buryo bwo kuyinenga cyangwa se bwo kuyubahuka. Ku cyago cya 4 abantu bazatangira gushinja Imana kuba ariyo ibateje akaga. Nyuma rero bikazaba bigaragara ko barimo bayirwanya. Kuvuga ko bazatuka izina ry'Imana bivuze ko bazatuka Imana ubwayo, kuko izina rihagararira nyiraryo. Ibi tubibonera no mu isengesho rya Data wa twese uri mu ijuru, isengesho rizwi cyane riboneka mu butumwa bwiza bwa Matayo mu gice cya 5 umurongo wa 9, ahavuga ngo izina ryawe ryubahwe. Izina ry'Imana ryubashwe ni Imana ubwayo iba yubashwe. Kuri kiriya cyago rero abantu bazabona ko biriya byago bizaba ari uburyo Imana izaba yakoresheje ngo yerekane ubushobozi bwayo. Uriya murongo nanone wa 9 urakomeza uvuga ngo ntibihana, ntabwo abantu bazihana. Aho kwemera icyaha cyabo bazakomeza mu by'ukuri begeka akaga kabo ku bantu bazaba barakomeje kuba mu kuri no kuba indahemuka ku Mana. Bazanga kwemera ubushake bwayo maze berekane ubwabo ko biyemeje kuba rwose abagaragu ba Satani. Kwanga kwihana kwabo bizerekana ko bose hamwe biyemeje kudatezuka kuri gahunda yabo yo kurwanya Imana. Ntabwo bazihana ngo bayihimbaze nk'uko uriya murongo ukomeza kubivuga. Guhimbaza Imana ni ukwemera ko ari nyakuri kandi kwikiranuka. Bariya bazagerwaho n'ibyago bazanga kwemera ko bibeshye bakaba bari mu buyobe, naho Imana yo ikaba iri mu kuri. Ndetse n'imbere y'ibihano bikomeye byakagombye gutuma mu by'ukuri abantu bahinduka bakareka inzira zabo mbi, bizagaragara ko imitima yabo izaba yarinangiye ku buryo idashobora kugira icyo ihindukaho na gatoya, cyangwa se ikaba idashobora no kugerwa guhindurwa n'imbabazi. Imbabazi z'Imana ntizizaba zibasha kuyikoraho, cyangwa se n'ibihano bikakaye ntibizabasha kugira icyo bikora ku mitima yabo. Ibihano nabyo ntibizaba kanga, bazaba ari basimbikangwa, ntacyo bazaba bagitinya. Bizaba biciye mu kuri ko kiriya cyago cya 4 kizagwira abantu bazaba barahisemo kwakira umunsi wagenewe gusenga izuba, no kuvuga dimanche cyangwa se Sunday, mu mwanya w'isabato yera y'Uwiteka. Umunsi Imana yejeje ikawuha umugisha ikawushyira no mu itegeko ryayo rya 4 mu mategeko 10. Mu minsi ya Eliya umuhanuzi Eliya, Yezebeli umugore w'umwami Ahabu yaganishije ubwoko bwa Isiraheli kukuramya ikigirwamana bayari, Imana y'izuba y'Abafonisiya cyangwa se y'Abanyaribani mu mvugo y'iki gihe. Mu butabera bwayo Imana yatanze uburenganzira maze iha izuba gutwika Isiraheli igihe cy'imyaka 3 n'igice. Impinduka ntoya cyane mu gipimo cy'ikirere zishobora gutuma izuba ribabaza abantu n'icyokere nka kiriya kizica abantu bo ku cyago cya 4. Iyaba byibura hagize bamwe mu banyabibi
mu byukuri bemera kwicisha bugufi mu mitima yabo bakihana mbere ya kirya cyago bari kuzarokoka ariko kuri nuko abantu batazihana ndetse ko badashobora no kubikora igisubizo cyabo rukumbi kizaba gutuka izina ry'Imana abantu bazahitamo gukurikira inzira ya Satani n'abamarayika be ni ikintu kiza kuri twe gufata karuko hangaha maze buri wese akibaza ngo mbese iyo ibyago bingwiriye ikintu cya mbere nkora cyangwa se mvuga niki ngitwara mune mbese icyo nkora ni ugutangira kwivovota nkumva mfite Imana uburakari cyangwa se ni ugutuka Imana uburyo twitwara iyo duhuye n'ikibazo cyo muri ubu buzima bwa none tuba duhitamo umwanya tuzahagararamo no muri kiriya gihe cy'ibyago birindwi biheruka nibiyo uhuye n'icyago cyangwa se uhuye n'ikibazo uhita urakarira Imana ukayibihererezaho ntakererekana ko no muri kiriya gihe giheruka utazaburi muri bariya bazayirakarira bakayishinja akaga kabo bakayituka niba twizera ukuri twizera ko Imana ari urukundo kandi ko namakuba yacu n'imibabaro yacu y'iki gihe bidashobora kudutandukanya n'urukundo rwayo abantu rero banga kwemera ukuri yuko Imana ari urukundo burya baba bashyize babishyize muri ririya tsinda ry'abazakomeza gutuka Imana muri biriya byago biheruka ikiganiro cyacu naha ngaha tugisubikiye uyu munsi tuzagisubukura ubutaha wari kumwe na Eric Ruhangara mu gusoza ndagusabira kugira ngo Imana yanjye ibane nawe Imana yanjye iguhe kwihanganira amakuba yawe uhura nayo muri ubu buzima Imana iguhe kwihanganira ibibazo uhura nabyo muri ubu buzima nibyo waba ufite uyu munsi wa none kugira ngo witoze kuzahagarara mu mubare w'abantu bazashikama kukuri muri kiriya gihe cy'ibyago birindwi biheruka ndabigusabira mu izina rya Yesu amen.